Rusoka mu nda kumva ari hatari sha. Yitonda abahungu ba nyina bo baba muri Amerika, nta kintu baheruka no kunyuhiririza. Inzara imeze nabi sha, no mu mufuka nta na senkana yareyemo shahu. Ibintu biraza kugenda bite? Ariko nibutse ko kwa Rusoka hakurya hariya bafite ibikoko byinshi. Inzara ntabwo yakomeza kunikagura, nishake nyigurishe na bibiri. Reka njye kureba ko hari ikiriyo. God have mercy. He dey smoke Igbo. I've made more. Iyo noneho niba ari najya ujyanye ibyo bita ufite aho ndayifata. None uyu munsi menye ibintu biragenda neza. Komera mwa. Komera, komera, komera. Yego mwa. Uvuye guhaha se? Eh, nari mvuye guhaha. Reka da. Akaboga ko kurya ka. Harimo imari ki? Eh, tuje turimo turagira. Harimo imari ki? Hari harimo agakoko. Inkoko zimaze kumbana nyinshi, zirimo ziraryana. Nagira ngo ufashe gushaka umukiriya wayo ushaka. Wikuye he se? Dore ngiyi ukuntu ingana. Nta ndi kukubeshya, ntiyanze ndi kugahinda, inkoko zimaze kumbana nyinshi. Reka da. Zirimo ziragera aho zikajya zijyana shahu. Uyu murangi se ndaguhangana. Murangi? Eh, oya, ntabwo ufite amafaranga yo Igira kuyigura neza, neza. igira neza sha, wikisaza witera imigeri. Eh, dore ngiyi yujuje umwaka n'igice, yavukiye n'amezi 9. Abana hasi. Se iyi ngiyi aka gatorero atoza shagira ibintu byaje gutungana. Eh, naho se ubundi ugira ngo ibintu ntibinakomeye na rusa. Reka da. Niyongeye ikagaruka. Nimbe nawe dore imari urayicyuye, ubuse ngewe dore maze icyumweru ntarya. Wagira ngo afite amasengesho. Akaboga k'inkoko nako k'utudodo nari ngagize. Wahura n'iki? Wahura n'iki? Eh, None se hana he? Ni ukuri aga Ese ko ndeba ukebaguza amaso yawe atari hamwe? Gukebaguza se? Eh. Ah, menya ari cya gikorwa cyo kwa Rujugiro hari nari mbonye kandi ntabyo azi. Ibiki se kandi? Akira bumfashije gatoya. None se ugiye muze ugiye Ndaje, reka manjye ku musarani. Ugiye kunyara? Nimba yari amashu, nimba ari ishari, jye kujya kuko ngira amatsiko yo kureba ibintu by'abandi, reka reka. Imana yambujije kurebaguza, ariko abona ari agatsima agiye kuzana, ndamusura tugasangire. Turaza gusura amadodo mu kabande tugasangire, hanagure. Kanyaranga yineza niyirukanye n'ubundi nimbonye cya gikorwa cyo kwa Rujugiro kiragiye cyane, nibashaka bagifate bagikore cyonyine, ntawamenya, wabona mbonye amahirwe. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Eh. Iby'iki gihe se? Mwebwe mwatumariye amafaranga. Sambo by'iki gihe man. Inkoko bazibye barazimara. Ese ko numva uri amazi awivovota Rujugi? Meze bite mwa? Komera, komera. Ah, kontu umeze pe. Umeze neza? Wapi? Ese ko ndiba warakaye? Bazimaze mwana. Hagize ngo ninjye warakaye muri ino minsi. Noneho n'amagi y'inkoko bayibye. Sinakubwiye ko muri ino minsi ufite ikibazo. Bivuze ngo nagukirya umureke? Wapi? Naho dutane, we naho dutaniye kabisa. Ariko warura. Ubu njye meze neza. Murambwira ngo narinde. Meze neza, hari akaboro mfite mwaha rwose. Wamaze, ntabwo Icyagesa. bigenda. Ntabwo ubu ngubu ndimo ndashaka igisambo muri ibisambo. Ibisambo biri muri uyu birasa, mudugudu, ibisambo biri birasa. muri uyu mudugudu. Ibisambo ntabwo ubwo se bwakubibona. Ngo iki? Ibisambo birasa. Birasa. Eh, Bavuze ko umunyarwanda yaciye umugani avuga ati ni 40, igenda yigira 80, ariko niyifata. Bakwibye zingahe? Amaje kugenda 4. Damuru bamwibye 8, we bakwibye 4. 4 ni iza kera. Ese ko numva karimo karasimbagurika, harimo ikibazo? Inshuti yanjye yirirwana hariya. Rwa rusaza uzi ko rwari n'amagi ngo yari ari. Uretse muzehe, yewe mugabo. Reka. Umva mugabo. Reka. Iyo nkoko ni iyanjye. Reka, uretse araje. Iyi ni ya nkoko yanjye, iyi ni ya nkoko yanjye mwana, reka nkubwize. Ntabwo mbizi, ni umuntu yinsigaye hariya. Reka, ntabwo nigeze niba. Ntabwo wibye. Reka. Nyifatanye nde? Reka. Ahubwo uzi ko agiye kukujyana kwa Reka, ntabwo ari njye wayibye. Uvuze reka reka zingahe mwana? Ntabwo mbizi, none se. Baya hano, umujyane kwa mudugudu wanjye. None ntabwo ari njyewe, ntabwo ari njyewe. Mwana.